Nimo bana nimpe kuzari kusanga kuna chumba wanjeza chama nyamirika tu mjumbe kane. Ariko you don't you speak you speak English? Yes, I speak. I use it. I can to speak it. Okay. And I use it. Okay. No, no. That is enough. Yes. No matter. No, no. Hanyuma nza kumenya ko leta ya mbere y'u Rwanda yakoreshaga ikidage. Yego. Ni leta ya Musinga. Mhm. Musinga narwo busese bari batakidage. Ni giswahili. Musese Musinga wa Rwabugiri. Rwo busese rwa kigenza bari batakidage no kucyandika. Yego. Noneho ndavuga nti bo rurimi nako ntago ndiruko ndiburukatire. Mhm. Ntangira kugwigana rwo rero. Ndibuka ko ndi kuri Kati Radio na umunyamakuru yambajije ngo nimvuge nibura mu kidage. Hitabwiye namubwiye kuko basuhuzanya nuko basezerana. Mhm. Mubwiye ko mu gitondo aba guteni Morgan ukabaza ngo Morgan. Ko Morgan. Noneho hanyuma saa sita nk'iki gihe guteni na Hemitag cyangwa se guteni tag. Mhm. Hanyuma nabwo guteni tag. Nimugora akaba ari guteni na band. Mhm. Noneho wasezerana ukabanga aho provider the hen. None akagusa ngo provider the hen. Mhm. Urumva ko na icyanteye kwiga kidage? Mhm. Naje kumenya yuko abanyarwanda bindi. Imana irarinda. Reka duhe ubuhamya. Muri 1986 mu kwezi kwa mbere. Mhm. Saa sita z'ijoro. Mhm. Abasirikare ndi mukuru y'igihugu bagiye gusanga ndi hagati muri batazugiye nahagere. Mhm. Bo ikintu gisirikare cyacu yari kintu bifite ngikizwe mwendo wapanya. Mhm. Nyina bikoraga ntabizi nubabimbwe ejo bundi. Mhm. Na mwendo wapanya no kugenda ntumve niyo bambaye inkweto zivuga ntibazumve. Mhm. Nyina bikoze ntabizi nababanzwandira nyuma. Mhm. Saa sita ejo bagiye kubona abantu mpagaze hejuru ya. Mhm. Baravuga bati turakurasa ni munda sase ahangaha ko hari rutoki. Mhm. Gitoki nige nikihe mwabasenze. Tekereza kubira bakisekaga kuri mukuru y'igihugu. Yego. Ni kumwe barerebana. Eh bazana toroshe. Mhm. Bo ay abasirikare biga ibigihe be bikaba abantu bameze bacyo barabiga. Mhm. Noneho baravuga bati kandi ubwo narimvuye nagiye maze kubita abantu 50 nangahe ndera. Mhm. Eh yego. Noneho ubwo yabaye ngombwa yuko bajya tugenda duhagara ku irembo baragera bajya mu rugo rw'umukuru w'igihugu hamara nk'isaha yose. Mhm. Kandi bitari urugando bitandukirangwa. Kandi wari waratangiye kumenya ikigali. Mwana yikonka ngo nurugaka hinga ngwe nunotoranka hi. Urwo nurucigi. Ni binyankore. Eh. Tukase kota kota rugande. Urugo nani narugize rugande? Ngo mbwe nonti wagamba ki? Ngo notoranka hi ngo umushere ngo no ibi. Ngo yashwe bwanka hi. Ngo notoranka hi ngo nushwe rwanka hi. Nushwe bwanka hi no kwangwa washije. Washatse. Noneho ariko ndi mu modoka yitwa Tata. Mhm. Ngo turuka kamwezi njya hano yitwa intuza rwe ntabo. Mhm. Nije mu modoka abanyamakuru batangira kuntuka. Mhm. Kuje abanyamakuru bari shongora cyane ba Museveni. Nabe shongora. Eh noneho barambwira batangiye kuvuga ngo ushanike ikishije ni cyakaheje. Eh. Kuti kingo kihunami ngo nakishime. Murirwa. Ese no za yatakaye Kristo. Mwabantu mwe mwabantu n'abaza umpera. Urwa kushangara ngo rwa bigenda gute byanyobeye. Muri za service z'urasanyuma. Twibutse abadukukiye Robert hariya na hantu ushobora kugera ntuhave. Yego. Turi kuri yangi kuvuga ngo Imana izikurinda. Amen. Kandi uwo yavuze aho iramukurikirana. Nawe wagera mu rugo rurimo intare. Reka tubisanishe nuko yaragiye yamaje kugera mu rugo rurimo intare. None ikintu gikomeye gitangaje. Yego. Abakurikiye ubuhamya dutangira yavuze ati twari mu bwoko buhigwa. Yego. Noneho agiye mu bantu babuhiga. Kandi ari mu menyo ya rubamba. Donc umenyo ya rubamba. Aho hanyuma Imana igukurayo. Yego. Eh na twacu mugandi uvuga ngo ibizaye imbuto ntiri mu ngo. Yego. Kuko nge wundi abasekere kanombe baranze cyane kuri narabirukanye muri nubuze NEO kujya ntago bahageraga ngireho narahafasha kugi batako kontina kusonto somme dernier région iyo rade gata mu romada terre terrorisme et la détresse iyo ra fenomeno terrible et de la signe d'ancien mario famiche de on sente mais si te se me do apagaye cyari kiwe n'umubwiza utumwe mudaje mpuzamahanga witwa Reinhard Bonk. Aho naha ndaje ubundi giye mu gukizwa kwanjye. Ntabwo nagiye nkurikira abandi cyangwa ngiye kureba nk'uko mwaba bigenza. Nakiri nk'uko Paul yakirijwe. Agakiza karaje kambwira ntabizi ntazo nahago. Waracakiwe. Yesu ni nomero ya mbere, nomero ya mbere. Yesu ni nomero ya mbere, nomero ya mbere. Garuri inyuma gato yana twabonye ko mayiza ari nzi y'ibitabo ubundi igiswahili cyo wagikuye he naho wagiye Tanzania igiswahili rero ndi mu banyarwanda ba mbere bamenye igiswahili cya Tanzania ngiye mvuga igiswahili cya Tanzania abari bakizi ni Seshago Bin Store kabendera shinani bari abanyamakuru bonyine gusa yego noneho abantu b'inanga bakunda kwikoresha gaswahili k'inyamirambo gakeya twibutse ko kabendera shinani avuze ni se watijara kabendera wo kuri RB yohoza akora kuri RB kandi nawe ubwe nawe yohoza akora kuri televiziyo Rwanda ndibaza na radio Rwanda. Eh twagira ngo oya isewa tijara kabendera. Yego. Yego.
noneho ubwo naje gushaka nubwo igitabo nakunda kwigira mu bitabo by'Imana cyane agano gice batangiye gusenga noneho bonke aratubwiye ati ibyabaye mu byo mubona byakoze nk'umujyo byabaye ku gihe cy'intumwa umukaba yaramanuka n'ibyo bigiye kuba hano noneho batangiye gusenga ngiye kumva numva ni nk'umuntu aje afata imyaka kubura mu bwonko bwanjye na hano hantu hose numva ni nk'uko ubuye mbega abazimu bose bavuyemo umva diamond zirasohotse noneho numva ndashonje kandi ntajyaga nsonza ndibuka ko byageze n'umugoroba njye kugura amandazi kandi bitarashobokaga ubwo niko nakijwe rero ariko bigeje saa kumi hazitangazwa ngo ni bande bakijwe abakirwa babaga amakarita umuntu wampaye ikarita yo muri EPR yesi nizere ko umeze neza uri amahoro wowe muvandimwe udahwema kubana natwe umunsi ku munsi mu biganiro byacu nge nitwa Prince Robert umuhungu w'Imana n'abanyarwanda iyi televiziyo yitwa Yada TV si turi twenyine turi kumwe n'ubutumwa TV uyu munsi tugiye kuganira n'umukozi w'Imana evangeliste umugabo w'Imana Moyize n'umugabo ubitse byinshi ufite amateka ufite ubuhamya bukomeye yewe ndi kumwe na Christophe n'umuyobozi w'ikinyamakuru cyitwa Ubutumwa TV muyi wamumereje mikorofone nubwo ari nyuma ya kamera akadusuhuza Kristo waramutse neza waramutse neza Prince Robert umuhungu w'Imana n'abanyarwanda yego nishimiye nawe kukwakira turagusuhuje natwe kandi twishimiye ubufatanye hagati ya Yada TV ndetse na Ubutumwa TV Imana ibaho umugisha intego yacu ni ukubaka ubwami bw'Imana nta kindi ndetse no kuzajya mu ijuru turirimo gahunda niyo ngiyo Yesu yaravuze ngo ntubakure mwisi ariko donko turi kumwe n'Imana mu ijuru dufite ibyiringiro bifite ubugingo Kristo ko tuzabana n'Imana byanze bikunze Robert udafite ibyo bugingo ntago nzi ukuntu abayeho kuko biravuga ngo ufite ubwo bugingo niyiboneze nk'uko nawe waboneye kabisa ariko ufite ibyo byiringiro buri uzi ko ari abakristo benshi batagira ibyiringiro byo kuzajya mu ijuru kuko bimva bavuga ngo ngira ibyaha kumva ufite ubwoba bw'ibyaha yego ariko abazajya mu ijuru turabizi buriya naje gusanga byuzuye naje gusanga biterwa n'ahantu umuntu ahuriye na Yesu yego hari abantu bahurira na Yesu ku mafi no ku migati hari n'abantu bahurira na Yesu mu gutegereza ko babatera amabuye babafashe basambanye abo bantu babiri baratandukanye Kristo umuntu ugukijije urupfu donc atandukanye n'umuntu uza kuguha imigati Yesu yarabivuze aravuga ngo ntago nazanywe no kubaha amafi n'imigati yes nazanywe no kuzana ubwami bw'Imana noneho arasobanura ngo ubwami bwanjye ntago ari ubwo mu isi bw'amafi n'imigati n'ubwo mu ijuru abantu ntago babyumvaga kandi n'ubundi barabyumva ntago barabyumva kuza kuyobora ikiganiro kiraza kutugora aba evangeliste batatu reka mvuge ngo haracu wambaye ariko mpera Moyize mikorofone nawe tumwakire atwibwire hanyuma adushyire imbere y'Imana tujye kuganira Moyize afite ubuhamya bukomeye numva ashaka gusangiza abadukurikiye ibintu Moyize yahuye nabyo hari abantu bahura na kimwe muri byo reka natwe tumwakire ku Butumwa TV munanira Moyize yego mu buhamya bwe tuzi urakomeye kandi burakakaye yego hari imvugo ivuga ngo icara wige iri gucicikana muri iyi minsi Robert yasikayitu reka natwe tuvuge ngo Yada TV n'Ubutumwa TV nimwicare mutera gatebe mwumve kandi muhinduke mwumve mwige ndetse muhinduke kuko munanira Moyize yabaye icyapa ndetse n'ikiraro uramutse wicaye ukamwumva neza wahinduka amen Imana imuhe umugisha rero muri uyu mwanya tumwakiriye baraza kumenya ngo Moyize ni muntu ki amateka ye amamoko ubugizima yanyuzemo kugeza ubu mbibutse ko Moyize ari muri bamwe bwana Robert bibiliya ziramutse zicyandikwa Moyize yabonerwamo umurongo umwandikaho ashobora kuba yaba murumuna wa Yobu kuko njyewe mu gihe muzi yamye ari mu ntambara yamye azamu ku musozi ntabwo yigize acyamika kugeza n'ubu ariko aracyafite ibyiringiro kandi arashikamye ndetse arakomeye turaza kwibaza ahantu yakuye imbaraga ari nazo aza gusangiza n'abandi mu bintu birenga bine bitanu ubuzima yanyuzemo hari uhura na kimwe akabaraguye kabisa ariko Imana imuhe umugisha abantu nibicare bige turamwakiriye tera gatebe mwige yego muhi turakwakiriye hanyuma twibwire kandi ubwo twinjiye nuko twinjira mu kiganiro tugiye mu buhamya bwa Moyize ariko umuntu udukurikiye ndakurarikira gukurikira iki kiganiro kugeza gisoje urumva byinshi turakwakiriye murakoze Imana ibahe umugisha nitwa munanira Moyize yego umeze nk'uko Imana yabishatse umeze nk'uko Imana yabishatse ubwo mu yandi magambo Robert urumva ko kantu yongeyeho aha rero niyo tubwira abantu ngo bicare bige umeze nk'uko Imana yabishatse cyane ubushake bw'Imana iyo buje ari bwiza ni sawa ariko iyo buje busharira
kabisa ababyemera ko babaho nibakeye umeze nk'uko uyu mugabo wemeye ko Imana yabishatse yakiri ubushake bw'Imana amen amen kandi arashikamye mu rugendo ukomeje kudutera amatsiko oya nibicere bakurikire ubutumwa TV ndetse na Yada TV kubibutse ko abatarakora subscribe ubutumwa TV ni sheni kivuga ari cyashya dushimira cyane ubufatanye na Yada TV bari kutuzamura Imana ibaho umugisha amen amen hanyuma rero abayada rwose tugeze ku 900,000 yego ikaribu ku butumwa murumva ko nabwo intumbero dufite inshuti yaba ari inshuti yaba hari mikoranire ya hafi ndetse isa nk'iyihoraho hagati ya Yada TV n'ubutumwa TV mu buryo bwo kugira ngo dukore umurimo w'Imana reka dukomeze twakire evangelisti munanira Moyize munanira Moyize warugeze aho uvuze ngo ndu mugabo umeze nk'uko Imana yabishatse yego komerezaho reka mbasobanure iryo jambo umeze nk'uko Imana yabishatse nukuba ngo aho umwami wacu se kunyujurunyura aho ngaha yes bibuke ijambo riba ngo nunyamazi ndaba ndi kumwe nawe aza gutembana no muri tuzashya yego ubwo rero hari abantu banyura ahantu hakabagora kandi iyo turebye neza urugendo rw'Abisiraheli baturuka mu Egiputa bahagurukira Musese bateza amaboko mu ijoro ry'Uwiteka yego hari indaro bagiye baramuza ajya mubona mu kubara hari aho bageraga bagasanga harazamuka cyane nk'irepidimu irepidimu rahageze babura amazi ariko bigiye imbere hahitwa mwerimu yego bahasanga amasoko 12:70 bivuga ngo uyu munsi none ushobora kunyura ahantu habicyane pe n'abantu bakabona ko upfuye ndetse bakanaguhera kabisa ariko bakwigira imbere bajya kubona kabona birahindutse noneho mahoze muvuga mute se izo mbaraga zikomeye z'ibintu yahuye nibyo tugiye kubona yabe nuko namenye ko aho iteka kunyujije unyura mwe reka twere kwicisha abantu amatsiko twari turi muri introduction ubundi umuntu akubajije huye n'umuntu akakubaza ati Moyize ni muntu ki wamusubiza ko Moyize ari muntu ki icyo namusubiza ubundi uhera ku izina rya yego ubundi kuki nitwa munanira yego nabutse mu gihe umukimiga 1931 nduka igihugu kiri muri kawo icyo bita kawo kawo imvuru zikomeye zamaze imyaka 4 zatangiye muri 1959 zirangira muri 1962 aho rero niho uri kuvukira ndabuze 31 navutse amahagati avutse muri kawo iri handi kuri finali iri kwindira muri kawo ya gatatu noneho izo zina impamvu data rucikoma yari nyise yari kuri liste abantu bagomba kwicwa yego noneho nza kuvuka ba program batanze amahoro bavuga ngo ntagire umuntu njya kwicana ndabyibuka yuko wari konsero wiyobora ubwicanyi ya bahaga barabihagaritse ntiyabimenya arakomeza uramufata ajya kumfungira ubutare yego None mputse rero ubwo rucike kamara vuga tugunda banani ahita kwita ndabanani yego niho ijye sana ryaturutse ariko kubyerekanye no ndiwe ubwo nabahera kubuhamyangira ngo hari yego niho twinjiriye ubwo twatangiye rero ndavutse kubera ibyo bihe navutsemo hajya mu bitabagore yego umugore wanyu nagira inda mujye mwitondera ubwo nabadukurikiye namwe mubyumve neza twahoze tubwira abantu ngo nibicare bige ahangaha ntabwo byoroshye Robert ndabona views ziza kuba nyinshi wa mugani ngo hahiye umvugo y'ubu ngubu iki kiganiro kiri mu buryo bwo kwigisha kiri no mu buryo bw'ubuhamya ndetse no kuvuga ubutumwa yes munanira Moyize hari irindi zina ntuzi Kayonga dusobanura impamvu ryo zina Kayonga ryaturutse yego Kayonga hari umukecuru witwa Mukandengo twa duturanye yego kuko naravutse nje bantwikira mu nzu wundi bantwikiye mu nzu n'aho bamaze kuntwikira mu nzu mama nkuramo imyenda irashya none ntumba mu ishyamba amana mu ishyamba nk'afi nk'ukwezi akabona impamvu yatumye nkundi ikintu kitwa umuriro kandi nkakundana n'ishyamba cyane yego ahangaha uradufasha neza abanyarwanda n'abadukurikiye basobanukirwe kuko twakanagiye amakuru y'iryo zina kubakuzi ese bagutwitse bakuzi iziki ese byatewe n'iki impamvu yo kugira ngo bagutwikire mu nzu iryo zina rikomoka kuki ishyaka ryitwa Parmehutu ryatwikiraga abantu bitaga Abatutsi yego kandi data yabonekaga muri uwo muryango icyo cyatumye batwikira inzu rero bagutwikiramo noneho bantwikiyemo kuko irizaba imbuto ritabara ubundi agomba guhiramo byose bikarangira byanjye bikabirangira yego kazima gatanu nkivuga noneho umukecuru ankuramo yatwaraniye amacumu cyane aragenda barahunga uwitwa Matabara Simoni niwe nigeze kubaza neza abinsobanurira ni se wa Kristo yego niwe mbwiye ko bamaze igihe kirekire barahunze noneho
ubwo rero ikintu gitumye mbabwira ngo abafite abagore mwitonde batwite yego ibyo bibazo byose bigira ingaruka ku mwana kubera kuvuka mu ntambara no muri kaho mu gihe kimeze gityo no kuvuka mu meze gutyo yego byatumye mvuka ndi umuntu udasanzwe bakwita Romarikabure aha umuntu donko udasanzwe kaka dukoresha iryo jambo Romarikabure mu gifaransa noneho ubwo namaze kugira imyaka 18 muri ngiye hazamo ibintu kugunura n'abaze mu byose yego numva ko nta muntu wanshora guhera kuri uru mestre kugira ngo kugeza ku nzego zose kandi niko byageze kuko nzego zose ndarwanya nazo kugeza ku rwego rundi mukuru igihugu eh bavuze ngo urubahamya bwigendera ntabwo biza koroha abadukurikiye reka twicare twumve neza yego uko kugira imbaraga zidasanzwe muri wowe minda ndetse ugahangana n'abantu batandukanye kuko bafite amakuru turabizi ko wajyaga ku karere ugakubita polisi ku minari ndetse n'abantu bahurura bose n'abasirikare ugahangana nabo wabazizaga iki mwano gaganaga mupfa iki izo mbaraga zavaga hehe oh na bigusobanuye kubera icyo gihe navutse mu byangiza ingaruka ubuzima bwanjye bwose all my life mu cyongereza yes noneho ubwo namaze gukora ariko nkakora mbona karengane kari mu butegetsi bwari buri nk'urugero bakuru banje twanambukanaga n'abantu 8 ntabigeze ajya muri seconde usibye umukobwa umwe mushiki wanyu nkurikije bwa kabiri witwa Dorose Kashe noneho ubwo twatujijwe kujya muri secondaire primaire bari twemereraga ariko nabuka yigana bagukubita inkonje nguru mututsi yego noneho tukongera tukabuzwa no kujya mu gisirikare ni muri urwo rwego umukuru wanjye twiragiye yagiye baramwirukana nange yo mwingura twasindikiza amarangirukana cya gisirikare eh urubaga mu mwaba usangira mu gisirikare cyanze bikunze ahanga wayisita mu gukora gisirikare cyawe kigenga burezero bati ngaho mubaze donc babangiye kujya mu gisirikare tuduhubuhamya wahise ukora umutwe wawe cyangwa nagiye muri 18 turabasore 50 muri komine rungu dukurikiza mbyo kwirukanka turagitsinda naje kuri nomero 4 nabahigiba nibikora amabasize ubu neze kwirukanka cyane eh babakoshaga no kwirukanka ibyo kizamo cyambere twakoze yego turaje tuva ku muhima turagera tugera ku kimisagara nyamirambo turagaruka twese ngaruka kuri nomero ya gatanu mu gihe ayandi bakomini barimo kugenda babatoragura na ambulance yeto na wakora kuritaga aratwitegereza ariko yangenge bitekerezo aravuga ati ibyana mwe nibyo hemwe bate na muri komine rumwe akubitamo ko muri komine rumwe yarabatutse aravuga ati ibyana ubundi byiruka nka bityo mwa bigisikare mwe ngibi byakore cyari rwamagana kusanga cyo arusirukana hakuri undi mwaka kuri kuri cyane nsubira none ntori genyine baranga mpitamo gukora igisirikare cyane kagira inkuru wakoze igisirikare kigenga cyawe wagikoze ute igisirikare nakise compagnie d'imana nakomba gukoresha urumva nta mbunda natwana n'ifite kurwa nta ntwaro karate n'ibindi bimeze bityo ndetse aho se bavuga ko nagishobe nageze urabona uyu muhanda w'indere uzamuka haruguru n'uyu hepfo ahagati na narahafashe nta manya yakindi uko gutere ukuna hafashe muri compagnie d'imana ndi compagnie d'imana rwo abasore narokirise narabwiye bagira ubwoba nsigara mbikora ngenye noneho nukuba ko nta mpolisi bafataga muri kano gace kwa kuno bafataga umusoro bakiruka nkabahungiraga muri enewe yanjye noneho ikindi konse yacaga urubanza abanje kunyura ahangaha dusobanura abadukurikiye arakana avuze babyumve neza avuze akanongo muri enewe yanjye enewe yanjye ubundi bisobanuye ibirindiro byigaruriwe n'umutwe runaka cyangwa ibatayo runaka yeye wenyine yego icyo twakutangariza abadukurikiye Robert evangelist munanira moyize n'umuntu wanga karengane kandi ntabwo akunda umuntu wo hotel undi ntekereza ko rero hari igisirikare cyahozeho cyarenganyaga abantu gikora ibidakwiriye rero umutwe wigenga uruje kugikosora ase abo basore wa Rocrise nibura nta wagumanye nawe ngo mufatanye nabigishe karate bamwe batangiye kubimenya ariko mbabwiye ko tugomba kurwana n'abasirikare barabyanga okay bagize ubwoba ahangaha munanira moyize dufashe uvuzemo akantu ngo wigishije abantu karate ese karate wewe warayigishijwe wayigishije uyikuye hehe yego hari abantu twatangiye kwigana noneho niko icyiciro cya mbere cyitwa position simple ariko kubera ukuntu nari nkoze twajyaga mu myitozo na buri umuntu akavunika uwo muri sayesi akavunika barangirukana kwa kundi bamwe mwiga ama premier katana kuko muri karate isomo rya mbere n'ukubanza kuvanamo ibyo bagukubita yego babyita position simple kujya mbere yo gufata imikandara yego noneho
iyo twabaga turimo gukina rero iyo na ko protetajaga niba kuguru kwaravunikaga niba ni ko kugera n'ukuboko kwaravunikaga barangirukana yego ati muntu igikoko ntago twakomeza gukorana icyo nakoze ni kiherere naragiye njya kukurebera ife hari filimi y'umugabo witwa Chuck Norris Delta Force afite n'ibyiciro bine hano yego zose nazikurikiranaga buri munsi kandi nkabishyira mu bikorwa donc wasoza kureba filimi ukiye ariko ubwo nkajya mu bikorwa ninduro kandi ntabwo nasinzira gakora cya cyo cyo kubona n'abazo bagiye noneho uri muri yene wowe yawe ndeba n'uri twa Brise kandi noneho niga no kuva modoka igenda ubundi nkiri umusore navagamo muri 60 ngira ngo ubu napamo 40 kubera imitsi yagiye ngo muri 60 ni muri vitesse ya donc kwa kundi bari bari 60 eh ubu napamo 40 kubera ko imitsi yagiye moya ni magambo badukurikiye bumve inkomoko ya karate ajya kwigisha abandi yagiye mu ishuri biranga hanyuma abambwira ko akomeye yaborokaga umuntu akavunika hanyuma ajya kwitraininga wenyine yirefera kuri filime za bakabutura na barambo nkuko yarabivuze na Chuck Norris na ba Bruce Lee yego hanyuma agera ubwo yibera metere ariwe yihuguye atangira no kwigisha abandi dukomeze Robert okay yego hanyuma uti nasimbuka imodoka iri muri 30 naragenze vamo intro nyinshi cyane ubu ngubu muri 40 ko isimbuka tu ivatire nkingiye Christophe turi kumwe ariko niko nagiye hanze ataze kigenda ataze kigenda rusha kuri mukora hanyuma sasanga ya nya Robert nanjye hari amakuru mfite kandi ntabwo ari kera wenda araza kubitubwiraho mu gihe cyashize bigize kumufungira kandi ni hano haruguru ku murenge wahoze ari komine Rubungo ubu ni umurenge wa Ndera higize no kuba ibiro by'akarere ka Gasabo baramufunze ntabwo mbyibuka neza ariko bidusobanurire iyo kesi yabayeho ngira ngo ni hari harimo sako kuba hazi ubu hahoze ari harimo gereza hanyuma ariko mu kumujyana amakuru avuga ko komanda yira turuvye we yiranje cha muri parafo akuroha amabati amubona hejuru y'igisenge hanyuma ajyagirana imishyikirano na komanda ngaho nyumva reka bitubwire neza batangira kugira imishyikirano yego noneho ukuntu byagenze hari gihe cyagenze satana ntera pe ashaka kungira nabi noneho antereza umuntu wari umushinzwe umutekano muri nezerwa banfunga habaye imvururu agezeyo dosiye ndetse ngo na amahane wagezeyo atanga ruswa bandika ngo ndikiye abashababu cyangwa se ibindi bimeze bityo donc kuko uri kihebe noneho ubwo naje kumenya ko bagiye kungira nabi noneho hanyuma ikintu nakoze ni kihe narugusenye muri plafo na haje umusirikare w'umukomando baramubwira ati hari hari umukomando bafashe araza aranyitegereza ngo niko sha nti ngo umukomando nti ngo umukomando se ntwangiza hejo ukagenda aragende ariko urumva ko yarakuganirije nka komando noneho ubwo naje kubikora Narasimbutse njye mu gisenge. Yego. Ngeze mu gisenge noneho nkuramo umuriro nkoresheje intoki. Kuko amabantu bize amashanyarazi Christophe arabizi. Hari somo gitwa décharges électriques yigisha gufata umuriro urimo. Iryo somo nuko ubukandagika ku kintu kitatu hitisha amashanyarazi ubwo n'urubaho. Ufata kuri fase rwose. Nta kibazo ubufite. Urabica. Ntagiye nkandagira kumva namaze kuvanamo mu cyumba cya komanda. Noneho police baza baravuga ati manuka ntimanuka njye baturashye ntinsha kadushyane habura umupolisi uzamukamo bahamagara komanda azana nawe nanga kuvamo aravuga ati se wambabariye noneho aravuga ati ndavuga mwebwe mwashatse kunkora ibintu umuryango utabizi nimugende muhamagare Christophe na Simone ubwo niba navugaga abavandimwe yego muvuga ibyabaye kubwo ntabwo babonetse kuko bari kure haba haza umuhungu wanjye yego araza nawe mwene samusa ravukana sunzu nawe yagiye hejuru nawe atanyuze mu rwego arahageze nundi muhungu umwe twakinaga karate nari namuse shota kandi yego bageze ngo ntumutaye mugende noneho komanda avuga ati ibintu by'umwuka byara ati twakiye utakirwa twagiranye imishyikirano ndasohoka ndataha nuko ngeze mu rugo ndakaye abasirikare bandi baduturanye babandi mwavuga ati umuntu tutabare ko tumukora arakora ibintu bibi kandi kuko nari navuze ko ndi bugende kajya hejuru y'uwo mugabo uwo mutekano nasamburi bati nkagwa ku cyumba cye ukamusanga mu cyumba yego bano Simone yampaye 5000 n'undi bampayandi ubwo ndagenda nigiye gukotisha hano kugiye mu ntara namaze amezi 5 Robert aha ngaha dusobanurira abantu n'abadukurikiye muri rusange impamvu y'ubu buhamya turimo turavuga ukuntu Imana igira neza igakora umuntu mu bikomeye ubuhamya bwa munanira Moyize burakomeye kandi burakakaye ndetse twavuga ko impamvu turi kubunyuzaho
ntabwo ari kwandagaza cyangwa se kuvuga ibitarakwiriye byari byiza yakoze ahubwo ikigenderwa no kuvuga ngo Imana imuvanye he imuvanye ahantu kure kuko uko tuzagenda tuganira munanira abantu benshi bazagenda bamenya impamvu yego aha ngaha turashaka no kubwira abantu ko Imana irinda yego Imana ikarinda umuntu ari mu kaga n'amakuba umuntu yaba ari mu makosa cyangwa atari mu makosa yego Imana imurinda yaho nyamara n'ahandi hakome Imana yamurinze aha tuvuze kuri police communale cyangwa police y'umurenge nyamara n'igihe yajyaga ajya mu bajepe kandi bakomeye bari muri garde presidentielle bagahangana Imana irarinda roba abadukukiye bavuga ngo Imana irarinda Imana irarinda reka duhu buhamye muri 1986 mu kwezi kwa mbere sasa sejo abasirikare ndi mukuru y'igihugu bagiye gusanga ndi hagati muri batazugiye nahagere bo ikintu gisirikare cyacu hari ikintu bifite ngo cy'umwenda wa panya nyina bikoraga ntabizi babimbwiye ejo bundi umwenda wa panya no kugenda ntumve niyo bambaye inkweto zivuga ntibazumve nyina bikoze ntabizi nababanzwandira nyuma sasa sejo bagiye kubona mpagaze hejo ya Baba wote turakora sana munda sase anga kwa rutoki. Gitoki nije niki himwe abasenze. Tekeza kubira bakaseka kuri n'ubukuri y'ubukuri. Yego. Ko niko mwa barerewana. Bazana toroshe. Bo ay abasikare biga ibigihe be bikaba abantu bameze bacyo barabiga. Noneho baravuga bati kandi ubona imvuye nagiye maze kubita abantu 50 nanga hende. Yego. Noneho ubwo gabaye ngombwe yuko bajya tugenda duhagara ku irembo baragera bajya mu rugo rw'umukuri w'igihugu hamara nk'isaha yose. Barangije bigeze n'asaba bakoreshaga siyasa muri ko mwanga reka tukujyane kwa muganga kuko nafite na potejaga inkoni ikavunika kandi no gufariga sikarizi yego tukujyane kwa muganga noneho turagenda ariko imodoka yabaga afite plaque zose zo muri prefecture bakagenda bayahindura bahindura kuri tayi kuri cyangwa ifata turagenda tugeze ku kimihurura bakatavuga navuga abashyira muri kashobe mena amazi hanyuma ariko kubw'Imana baza kunyeza mu maneko Umuri kivuye bavuga icyongereza n'urugande n'igiswahili. N'urunyankore rugande icyongereza n'igiswahili. Yego. Kuko ramenikizo n'imizi koresha. Haje muhindura inshuti. Atangara kuko nta kibazo gihari ariko ntibashira amakenga. Ariko ikintu gikomeye cyane nibuka. Haje umusirikare mugufi araza bavuga ngo bite banyenje. Urumva banje banyenje bavuga bakondora. Niko sha winjiye isirikare rya. Aracheke ndo wi sasero secret militaire ntago yambira ariko winjira nyiza zagiye kundi zanga mudazishobora ibintu ko ntari umukizi tu kukina bahanuri kandi zanga mudazishobora baje kundega no namaze kundega banjyana kuri foreign haza abasirikare bose baraterana babanza kumenya indi mivuga kumbe ndimo ndisha kidosiye ntabizi noneho kubera kuba abanyimbo nkoje indi minyinshi cyane rero byabaye ngombwa yuko njya kuburanira muri centre sesera service centre do renseignement rwego ni dema iyo munsi yego rwego rwanda rushabanze bigihugu aho ngaho niho nageze noneho niho natahiye ariko bigoye cyane usanga mukuru wanjye ari we sabe umwana yatangiye kurangisha baranguze ariko ikintu nibuka cyanshe cyane none se bundi wari ugiye yo donc mbere yuko havuka hagera wagiye ugiye yo mu ruhe rwego ku mukuru w'igihugu se nyina aho mubaje pe nyine mbere yuko cyakujyanyeyo ku mukuru w'igihugu ngiye nagera gurugoma cyane Yibamwe ikintu kirabujijwe na kiki nagikoreraga iki? Ah okay. Ba hanta kuba saa 3. Nta muntu anyoga aho ngaho. Yego. Kiribwo muzajya saa 7. Donc we wumbaga imbaraga zije zikakubwira ati wewe navuze muzajya saa 7 joro. Bamenye ko naje. Niba saa 3 nibajwe ngiye ntunda ngiye saa 7 ndee. Oya ni magambo. Yagabye igitero ku rugo rw'umukuru w'igihugu. Yego. Hani Kanombe. Aribwo rero abajepe barinda umukuru w'igihugu. Turi hani ndera. Yari imana biri tu. Yari hani Kanombe kwa president. Kugira ngo badukure babyumve neza. Twarangije kuri kese y'indera ku karere cyangwa sahoze komine. Noneho iyo yarangiye na yamishyikirano yagiranye na komanda. Noneho agiye noneho kugirana imishyikirano n'abajepe buko barindaga president bya Imana. Arizo nzira yavuze ko bamwizeho nabo bakagirana imishyikirano bakamujyana muri za serivisi z'urasa nyuma twibutse abadukurikiye Robert hariya na hantu ushobora kugera ntuhave turi kuri yangi kuvuga ngo Imana izikurinda kandi uwo yavuzeho iramukurikirana nawe wagera mu rugo ruri imintare reka tubisanishe nuko yari yamaje kugera mu rugo ruri imintare Imana ikamurinda gikomeye gitangaje yego abakurikiye ubuhamya dutangira yavuze ati twari mu bwoko buhigwa yego noneho agiye mu bantu babuhiga kandi ari mumenye rubamba donc umenye rubamba aho hani imana igukurayo yego na twacu mugandi uvuga ngo ibizaye imbuto ntiri mungu yego kuko nge wundi abasekere kanombe baranze cyane kuri narabikonye muri no guza eneo kugira ngo ntago bahageraga ngo rero narahafasha kugi batakurasagase
kubera amahoro yarahari ntago wabyemererwa roba hari cyo bita kurinda kw'Imana Imana yavuze ngo nzakurinda yego ikavuga ngo uzaca mu migezi ntizagutembana uzaca mu muriro birimo ibyo ntacyo bizagutwara irakurinda n'ukuri pe yakaba yarapfuye ndetse si rimwe si kabiri ariko Imana yaramurinze ihangane gato roba reba yasimbutse urufu rwa mbere bamutwikira mu nzu yatubwiye inkomoko y'izina Kayonga asimbuka urufu rwa kabiri ahangana n'abapolisi ku rwego rw'umuntu rw'akarere asimbuka urufu rwa gatatu yageze mu bajepe muri service de renseignement ahubwo twahita twibaza ahangaha ko umunanira Moise ari kuvuga indimi nyinshi arimo aravuga igifaransa arimo aravuga n'icyongereza kandi arabivuga neza reka duhite kuko turi mu gice cy'ubuhamya reka atunyere mu muri make amashuri na niveau de today umuntu ufite imyaka irenga muri za 40 donc ibintu byamubayeho dusanga bari gukora vague y'ubuhamya bwa ariko turaza kwinjira ku mpamvu turi kuvuga mu gusimbuka urupfu nk'umujeni wo mu byaha niturinjira mu rushako rurimo na rw'ubuhamya bukomeye cyane hanyuma ubuvuye yaho ngaho kwa munganizo ndimi z'ubwo buhamya bakugatuga indimi zavuye yaturutse ku karengane k'amashuri kuko nibyo hari ikintu cyapfuye mu butegetsi bwahozeho ni ireme ry'uburezi abibabwiye bamaze kunyukana mu ishuri njye gukora ubushakashatsi bw'indimi ndibuka ko nene bahaye n'izina ndabona ni Ostarabu wa elimu ya watu waku Ostarabu wa elimu ya watu waku niswa kizanzibar ubushakashatsi ku masomo yo kwigisha abantu bakuru nashoboye kwiga indimi zigera ku 8 eshanu zo muri Afurika n'eshatu zo ku mugabane w'Uburayi ubwo nizihe kaho Robert abantu bakwicaye bakiga ko skaita yaza ngo nibicare bige ni nkica indimi 8 ubwo nizihe umunani ya Moise sinzi niba twamwita inzu y'ibitabo cyangwa twamwita igicumbi cy'ubwenge cyangwa twamwita ubuhamya bwigendera wamwita uko ushaka yego yego reka tubwire inkomoko y'izo ndimi kandi n'umugabo w'uhamya akazi kuzivuga oya kubera turi kuri kamera reka nguhe urugero Moise mugamba mutya urunginya icyo ni ikigandazi kandi abanzi baziko nkizi ariko nzi neza ko akizi ngaho wamubaza ngo yagikuye hehe reka dusobanure inkomoko y'indimi na here ku gisore cya Tanzania kuri imyaka 16 sanifu ya Tanzania kisore sanifu kabisa kiri cyangwa kwani pare pembeni ya kando kando ya kama ulisema muta hizi kusikia kando ya bahari ya Hindi igisore buriya ni jambo sawahiri sawahiri mu cyarabu ni inkombe bafashe icyarabu bagicangacanganya n'indi mikabuke za Zanzibar babyita sawahiri ubundi ushobora kuba abantu urimo rw'inkombe tubishyize mu Kinyarwanda okay ku gisore cya Tanzania rero noneho nkurikizaho iringara ndabwo giringa rukajya ngumvukana n'abo buto sesese. Tubwire uti wenda uyu munsi ndi gukorana ikiganiro na Robert yafite channel yitwa Yada TV na Christophe ku butumwa bwiza. Donc muri nko mwiringara gatoyi. Rero tuzosorana na birenge mu bari Christophe na Robert. Pona mu makambo ya Bible. Pona ya makambo ya Nzambe. Nasikiaga Bible. Ibintu biragarukira he Robert. Yada wari igenje wa prodinze ibiganiro byinshi ariko uzagaruka inyuma usesengure neza ndetse komantinge kuri iki kiganiro reka dukomeze twumva umutumirwa wacu donc ubwo tumaze kubona igiswahili kandi abadukurikiye tumaze niringara hanyuma noneho muri hari gihe kimwe ntago nibuka umwaka neza ntago neza yuko mbere yo kugera ku Rugande neza ko Uganda urimo rwa Rugande kumbe hari ndi binyishye cyane urukiga nyakore naje gutungurwa rero nuko nagiye ahantu hitwa mu cyanja bageze nsanga arimo aravuga ibintu ntazi kandi bitari Rugande bitari cyangwa kandi wari waratangiye kumenya ikiga mwana yikonka ngo ni Rugande kahinga mwene no tora kahi urwo ni urukiga ni nyankore tukase ko tora kata Rugande urwo nani narugize Rugande ngo mwene no nti wagamba ki ngo no tora kahi ngo umushere ngo ngo yashwe bwa kahe no tora kahi ngo nushwe rwa kahi ushwe rwa kahi no kwangwa washatse noneho ariko ndi mu modoka yitwa tata nguturuka ka mwezi njya hano yitwa intuza rw'intobo ninje mu modoka abanyankore batangira kuntuka kugira abanyankore bari shongora cyane ba Museveni nabe shongora noneho barambwira batangira kuvuga ngo ushane gikishije ni cyakaheje ngo tikingwe kihuna ngo nakishime murirwa ese noza yataka ye Kristo mwabantu mwe icyo nacyumva Kristo urwa kushangora ngo rwabigenda gute byanyobeye ikigisheje ni cyankahe uyu musaza nuwa Robert dusobanura urugendo rwo kumenya ikinyankore wagiye kuye ko numva nawe uri kucyu uri kukivuga donc nize mu majyaruguru yego abantu bo mu gice cy'amajyaruguru yiwacu hirya za rushaki yego donc nibagamba urukiga urukiga rw'amishije kongokano urukiga no nyakore nibishushana namuno no Robert reka dusubire inyuma gatoya
ahise yinjira urya amenyera Inyankore ahita natubwira ari muri bisi abanyankore bamwishongoraho ubundi urugendo rwo kujya ibugande rwaje uteye yajyaga ibugande agiye he byaturutse kuki ari nayo nkomoko yo kumenyera Inyankore yego ubu uhamye ntago uzarangira oya turagenda ni pati 2 abanyarwanda bitega ko iki kigano kizavamo ibice nka bine yego reka tumwumve boye nafite mushiki wanye nkurikira n'umwiza nakundaga yarapfuye ubu ntakiriho yaseze bya bintu byabaye mu gihugu yashakiye ahantu hitwa mu kiyanja rwentobo naringiye kumusura rero yego uwo mushiki wanjye surugoga na Simoni ari mu papa wa Christophe nanjye gwero naragiye nagenze igiswahili hagiswahili baziye nicyo ngeze ashobora kuba narengize igicyari nta nabimenya kinshi noneho baratangira kuntuka baravuga iki kigabo ni cyangwa ngo ntikivuga ngo ni igicucu igishema nyakishema ngo nikishema ngo kibuname ngo tukiri kugamba cya kicecekeye ntikivuge ndavuga ntibyanze kunze urimo ugomba kurumenya ndagenda natse umukobwa witwa Gatyara igitabo cyitwa ikiceka cyakana cy'abagenda barewe ndakimanukana ndaje ngeze mu Mutara mukuru wanjye wapfuye nawe muri 1991 endagenye mshyari nyankore no rukiga ndaje ngeze nyinahanda ruko bitanda rurangiza Garuri inyuma gatoya twabonye ko Moise ari nzi y'ibitabo ubundi igiswahili cyo wagikuye he naho wagiye Tanzania igiswahili rero ndi mu banyarwanda ba mbere bamenye igiswahili cya Tanzania ngiye mvuga igiswahili cya Tanzania abari bakizi ni Seshago Bin Store kabendera shinani bari abanyamakuru bonyine gusa yego noneho abantu b'intanga bakunda kwikoresha gaswahili k'inyamirambo gakeya twibutse ko kabendera shinani avuze ni se watijara kabendera wo kuri RB yohoze akora kuri RB kandi nawe ubwe nawe yohoze akora kuri televiziyo Rwanda ndibaza na radio Rwanda twagira oya ise watijara kabendera yego yego noneho ubwo naje gushaka nubo igitabo nakunda kwigira mu bitabo by'Imana cyane agano gice ndayishaka noneho ntangiye gukora ubushakashatsi isezerano rishye noneho amagambo ya mbere nakuye ariko nyuma naje kubona ibindi bitabo noneho ndagikubira kuko mbaga nshaka kuzaba umwarimu n'umuntu ushaka kwigisha ndu mwarimu w'igiswahili yego noneho ubwo naje kukimenya maze kukimenya nkajya nkurikirana intuza ibiganiro byo kuri Radio Rwanda hari ikiganiro kabendera shinani yajyaga atanga cyitwa urimo ngo tubishime ndakunda ukuntu yatangiraga akivuga ngo urimo ngo tubishime muri kipindi kikata cyako kitaka cyo kinakurete mambo bari mbari yahusuye siyasa na siyansi pamoja na mambo mengine tendeka no mwimwe niko yani igififi ko kabyara aho ngaho ngaho roba tumva ku wigenje ibi byo urabisobanura gute kama arisema munasikia Ah yego. Okay. Twaze tuvuga ngo uyu mugabo ni inzu y'ibitabo. Abadukurikiye bigireho n'aya mateka. Yego. Kuko harimo amateka akomeye kandi twibutse abantu ko uyu mubyeyi wacu agira impano yo gufata indi mivuba ndetse n'ubwenge. Ubwo turi kwinjira dusanga abagenda biruka cyane. Kristo munsi ubize ubwo tugiye kugera ku none ku ndimi mvamahanga eshatu. Yego. Neshatu guza subwa ahubwo. Ari ziri international zizuraya. Tuzigeraho. Tuzihute tuzigeraho. Arundi ubwo tumaze kubona igiswahili. Ni runyankore no rucika. Nurugane. No Rwanda. Reka tuze kwino kujya atukibwiriza ikurikiyeho. Yego tumaze kubona eshanu. Ene eshanu. Ariko hagataho. Ni naringana. Yego Robert. Hari abadukurikiye tumaze umwanya munini abantu bari kumwitegereza. Hari ikintu afite hano mu ntoki. Twatwawe rero aho mubaze iby'icyo kintu. Twatwawe tutuvuga ku byindimi. Iyi mfite ni gitari. Yego. Yo yajite. Gitari rero ukuntu yaje. Ndi mu muri hagati muri genocide. Na nyuma yo gatoya hari imirimo ndashyikirwa nakoze. Itara gapaga gukorwa n'umuntu wese wese. Yego. Kureko nenshi z'amanga. Hari abantu benshi cyane bashaje gutabara bwo mu mpande zombi. Bukeye birangiye mbwira Imana ko impigihembo. Ngeneze ko izankamazu. Kamitaje nka zaze Kanombe. Yego. Ni modoka n'ipikipiki. Sibyo yampaye. Yampembye guhimba indirimbo, kwandika ibitabo, no kumenya cyane no kumwigisha wa eskatoloji, no kubwigisha tukoreka kwa Yesu. Ni mu rwego rwo natangira. Aho rero ni naho ubundi cyatumye nza hano. Ubundi iyo niyo nsanganyamatsiko. Donc Imana yaguhaye kwandika indirimbo. Abadukurikiye rwose bagome ku kwandika ibitabo no guhimba indirimbo. Ndetse no kwigisha. Evangeliste eskatologue. Nyamara Irene wazanye ngo sikayitungaje kwicaza abantu bige. Twabonye umwarimu. Tumuze mwicare bige. Twabonye umwarimu kandi ibi tuvuga hari abantu benshi badukurikiye bamuzi. Kabisa. Iyi ngiye barimo yitangira uwamye hari ababizi neza babihagazeho. Ndetse ariko ubundi wamusaba. Akabanza gakirigita imbunda akayashisha yego jiste nibyo naringiyeho amanza nadukirigitireho mutagira ngo nindi migusa azino kuyobora intanga abantu nibicare bigero bati yego
ubwo nagace gatoya ka introduction turaza kugira mu gice cy'indirimbo ariko reka tunyiremo muri make ya adusuhuze nk'umuhanzi ese ubundi twamwakiriye nk'umunyamateka twamwakiriye nk'umusesenguzi nk'umuhanga twamwakiriye nk'umuhanzi twamwakiriye nk'umwigisha b'ubwo bwiza bwa eskatoloji twamwakiriye nk'iki urabona izina roba iyi titre izaba ari iyi oya ni nzi y'ibitabo n'ukuri kose twakinzi y'ibitabo tugwaye karebo nk'umuhanzi ubu tugeze no tumwakiriye nk'umuhanzi muri introduction y'indirimbo ntoya hanyuma dukomeze igihe kirageze ibyanditswe bisore Wandu ya gumye yandure, bagenzi we rana gumye yezwe. Igihe kirageze, ibyanditswe isore. Wandu ya gumye yandure, bagenzi we rana gumye yezwe. Kirano kugeze gupa, tubona ikamba ry'ubugingo. Ujye usenga ubudatuza, kuko kugeza igihe Yesu azaza. Kirano kugeze gupa toni kamba ryugingo gisengu budatuza kuko kugeze igihe Yesu azaza benshi bazezwa bacishwe mu ruganda abiho bakabye ibibi nta nubwo bazabimenya ariko abanyabwenge barabizi benshi bazezwa bacishwe mu ruganda abiho bakabye ibibi Na nubwo bazabimenya ariko abanyabwenge bo barabizi Kirano kugeze gupa zaboni kamba ry'ubugingo Ujye usenga ubudatuza kuko kugeze igihe Yesu azaza Inzazu Uwiteka ziratunganye kirano ziba zinyuramo Abanyabyaha bo bazigwamo wowe n'ubuze ubwenge witegereza ibyo Zazu Uwiteka ziratunganye bakiranutsi bazinyuramo abanyabyaha bo bazigwamo wowe n'ubuze ubwenge witegereza ibyo kirano kugeze gupa zaboni kamba ry'ubugingo ujye usenga ubudatuza kuko kugeze igihe Yesu azaza namwe abarimo kurira ubu mwihangane muzagezwa Arika barimo guseka bo aiwe yakizagira baboroge namwa barimo kurira ngangane muzahozwa arika barimo guseka bo aiwe yakizagira baboroge kirano kugeze gupa zaboni kamba ry'ubugingo ujye usenga ubudatuza kuko kugeze igihe Yesu azaza Kirano kugeze gupa zaboni kamba ry'ubugingo ujye usenga ubudatuza kuko kugeze igihe Yesu azaza Haleluya amen Robert baherukaga izi ndirimbo kera zirimo aya magambo akomeye gutya avuga gukirana kukageza kugupfa avuga ku bugingo avuga kuza kwa Kristo no kuzahabwa ingororano yego ibi bintu biradukumbuza cyane ivuga butumwa rya kera biradukumbuza cyane imikirizwe ya kera ibi bintu hari abigiye kutuvana no bigiye kutugeza buriya hari abantu Robert bajya bakumbura itoro rya kera n'imirimbere ya kera n'imihangire ya kera abantu bagiye gusubizwa Robert yego nabuze icyo mvuga abuze ikintu uvuga byanyobeye muyireka reka twinjire noneho aho twavuze mu gihe cy'ubujene mu gihe cy'ibyaha nabwo urumva donc ndashaka kumanza kwinjira Moyize noneho yakijwe ryari urumva ibyo byinshi wabikoraga utarakizwa Moyize yinjiye mu gakiza ryari ahita abanzirize kuri zandi imitwe tugezeho zandi impuza mahanga ikindi nakirangiza ahita akomereza uko Moyize yinjiye ubwo turaza no tuba twinjiye no mu buhamya nyirizina twa tuvuye mu by'amateka n'ubuzima bwe turaje no gutora komeza ikindi gice yego indimi nabwo ni igifaransa cyongereza n'ikidage ubuzi n'ikidage ntago ndakirangiza neza ko naragitangiye kandi ushaka kuvuga nta kibazo kuko cyamesheje kwiga kuri rya technique nize hejo bundi ry'amashanyarazi mu bwa kabiri kuko nize amashanyarazi inshuro ebyiri yego noneho igifaransa cyo ntago cyanguye kuko mu ishuri nenzi gusoma igifaransa kurusha abanyandi banyeshuri bose muri primaire na prononciation nayo birashaka
ariko cyabanje kongoraho gatoya ariko ku Imana Imana yafashije kugeza ubwo mpimbye mane ndirimba noneho icyo ngeza nacyo nakize muri 88 sinibuka neza kibanza kongora kwa pronunciation ikuye ko narabanje igifaransa ariko nacyo nza kugishobora ndakimenya ku buryo nakirushaga abazungu icyongereza Harazungu bavuga mu biriki hanyuma ariko ubona nabari bavuye mu biriki ntago Donc baba bafanga ibi ngi bavuze abantu babyumve neza batagira ngo nugukabya no kurengera nguriya hari abazungu bava mu bihugu bitavuga icyongereza bikoresha igifaransa uyanga abashobora kumusha icyongereza rwose na ayi nabo tukirusha natwe abantu ntibabyumve nabi ngo bikurikirane nabi people asiatique babaraza kavuga nkanje nakoze hano mu nganda uyi rwose wari umuyobozi mu ruganda tutagiye kwamamariza tutaratwishye arabahinde bazaga ngo ukuno no yavuga icyongereza ugase kugapfa oya njewe bimbaze njewe nize kaminuza mu Buhinde hari gihe nabanyeshuri twiganaga kandi twigana muri kaminuza akaza akakubwira ngo what is my name akakubaza ngo nire zina ryanjye urumva abazi icyongereza barabyumvishe rero nicyo twari turimo dusesengura tuvuga ko rwose ari giye abazungu cyangwa se umuntu abashe icyongereza nyine dusabane nyimukije umuhindu umwe yigeze kubwira bosi ari kumwereka ibinuza donc amwereka ko byabyimbye noneho ku bi bosi no si pregnant Ega twikomereze Robert. Donc uza kumenya icyongereza abo abazungu navugaga na abastajeri bavuye mu Burundi kandi uzi ko Burundi ari ariko Burundi n'ubundi francophone. Ariko abagiye bavuga icyongereza ariko nabo cyane. Ariko baza abanyeshuri bake ariko bigaragara ko bakize ariko nkibarusha. Yego. Niba bana bivuze ariko sanagunda cyo abangereza cyangwa abanyamerika tubyumvikane. Ariko you speak English. Yes, I can speak it. Okay. I use it. Okay. No. That is enough. Yes. Hanyuma nza kumenya ko leta ya mbere y'u Rwanda yakoreshaga ikidage yego leta ya Musinga Musinga narwo busese bari batakidage n'igiswahili Musinga wa Rwabugiri rwo busese rwa kigenza bari batakidage no kucyandika yego noneho ndavuga ururimi nako ntago ndi burukatire ntangira kugwigana narwo rero ndibuka ko ndi kuri Kati Radio na umunyamakuru yambajije ngo nimvuge nibura mu kidage bitabwiye namubwiye kuko basuhuzanya nuko basezerana mubwiye ko mu gitondo aba guteni Morgan ukabaza ngo Morgan ko Morgan noneho hanyuma saa sita nk'iki gihe guteni na Hemitag cyangwa se guteni tag hanyuma nabwo guteni tag nimo gukora kuri guteni na band noneho wasezera ukabanga aho provider ze hen noneho akagusa ngo provider ze hen urumva ko na icyanteye kwiga ikidage naje kumenya yuko abanyarwanda ba mbere na mbere bari bavugaga ikidage musingana rw'ubusezi ubwo rero hanyuma niko namenyeza ndimi zogera ku munani kandi sicyo gusa ishuri nize ibintu bifasha kumpa amafaranga nize byo by'amashanyarazi nabeshejwe nuko ishuri rya mbere nabeshejwe nuko nze igifaransa kuko umuntu wahigishaga yakundaga igifaransa cyane yaravuye muri Kongo irya kabiri ni umudage witwa Ekati nagiye kumusaba ishuri baranyemera ninjiramo ariko ninjiyemo igihe cyo gusaka abantu batafite imenere bara barabahamagaza bose basemurirwaga n'umugande witwa Sam ndabyibuka noneho uwo mugande ari umugome cyane atadukunda cyane cyane bamenyaga ko ari francophone ngo ba francophone niko yajyaga avuga noneho ngeze mu cyumba natangira kuvuga kuko mu mudage mu byukuri abazungu ntago bavuga kimwe natwe arije apronosa ntubyube kandi ibyo bavuga ari noneho ngiye kumva na basamu arimo arasobanura ibyo ntamubuge mpita mpindura mvugana na mudage mu kidage ndavuga nti nta mafaranga mfite mu rugo hiniti habeni dai hera indi hiniti haben nay dahurung dahayim nta urebye nta mafaranga mfite kwishyura nta niyo njye mfite mu rugo kretwa pari komba dahil numu dahayim ni nyumbani ubona komeje kumirwa ntekereza ko nabadukurikiye bumiwe ntago tuzi kuno bintu tubisesengura ariko hari ikintu avuzemo hari amagambo akoresheje y'amazina y'abantu bakera babami ndetse n'abandi bantu bumvise mu Rwabugiri no rw'ubusisi aho maize nta mateka y'abazi ibijyanye n'amateka y'abakurambere bacu nayo urwanda n'iki byose turandikira abanyarwanda pati nimba ari gatatu nimba ari kane ntabwo mbizi ariko tukiraho kwa mugani mweyi hari amateka uzi ayo mazina yakuye hehe ajyanye n'abami n'abarw'ubusisi amateka y'urwanda ndayazi cyane washaka kumpa impamyabushobozi niba yampa lisansi niba yampiki ntabwo bizi kuko nyehera muri antikite nkayazana nkageza muri Rwanda moderne mu bikoro koloniyali none nkayazana nayo niboneye nuko uvuga ngo u Rwanda ruzi cyane aho ayo mazina mvuze ntagarangwa gusa
nzina abandi bavutse mbere yabo nkabarwa bugirini na baruganzu n'abandi barasa n'abandi bose kuko neza amateka y'u Rwanda ndaminoza tuzagenda tuganira nari nganyujije mu kugira ngo dutere amatsiko abadukurikiye bahoza amaso kuri Yada TV ndetse no ku Butumwa TV kuko hariho byinshi tuziga donc tuzabihuza n'iyobokamana y'uyu munsi n'iyobokamana rya kera nubundi hari indi content tuzategura nk'umunyamateka uza amateka y'u Rwanda kuva muri antikite nkuko bivuze kugera n'ubu aza tuzabikora kuko twebwe turabavuga butumwa uko turi batatu Robert uri umuhanzi sinzi abantu niba bajya babimenya Robert uri umuvuga butumwa Prince Robert ndetse ukaba n'umunyamakuru Robert uri n'umusesenguzi muri imisi uri muri igisha reka twige hanyuma turimo dusoza iki gice cy'indimi harakana igize gukomozaho abadukurikiye bakumvishe twe gutera abantu amatsiko kuko iki kiganiro kiraryoshye cyane turashaka ko iki kiganiro abadukurikiye bacyumva cyose kikarangira ni nka introduction ubundi yingiye introduction harakana yakomojeho turimo dusoza indimi aravuga ati nigize kwiga igifaransa ndakimenya neza ndetse nkimba n'indirimbo munanira moyize waturimira indirimbo we mu gifaransa abadukurikiye bumvise ko ari karahanyuze nziza cyane umurya mwiza wa gitara acoustique yego ariko ubundi nta wazategura igitaramo Robert byose tuzagenda tubikora nago biganira twakora ariko Robert akirimo akora introduction yo ndirimbo ye mu gifaransa abadukurikiye baze kubyanika muri comment witegereje Evangeliste munanira Moise arasa nande ukitegereza undi muntu nawe ukoresha gitara acoustique noneho baze kumva nijwi bazatubwire namajwi ntawe turi kuvuga ntacyo turi kuvuga muzatwandikira ngo ninde batwandikire muri comment baturebe batubwire ngo ninde usana munanira Moise ninde baririmba kimwe ninde bavuga kimwe ubwo n'umuntu uzagera hano tugeze uzakurikira ikiganiro ageze hano azahita amanuka muri comment tuzahita tumumenya ahubwo reka dusabe umuntu wa mbere wandika muri comment atubwire umuntu basa baririmba kimwe ndetse bacuranga kimwe reka twumve indirimbo ye mu gifaransa voici la situation de la génération du 21e siècle. Mes amis, les gens du monde, je vous la situation de notre génération est prête à ma déclaration. Mes amis, les gens du monde, je vous la situation de notre génération est prête à ma déclaration. Si tu s'aimais de rapaguer, tu récortes de rabatailler, les amants de la guerre. Il me faudrait dire qu'il planifie. Mais si tu s'aimais de rapaguer, tu récolteras de la bataille. Les amants de la guerre, il me faudrait dire qu'il planifie. Mais si tu s'aimais de pas, tu récolteras la tempête en vérité. Il y aura des tremblements de terre. Terrorisme et la détresse. Il y aura la méchanceté partout dans le monde. Le diable déjà attaqué le continent, puisque nous sommes dernier région. Il y aura des grands tremblements de terre. Terrorisme et la détresse. Il y aura un phénomène terrible. Et de la signe dans le ciel. Marie aux familles qui seront enceintes. Mais si tu s'aimais de rapaguer, tu récolteras la bataille. Les amants de la guerre, ils me croient qu'ils planifient. Parmi les gens apocalyptiques, sont comme les épiptiques, il y a la méchanceté partout dans le monde. Rodéable déjà attaqué le continent, puisque son dernier région. Parmi les gens apocalyptiques, sont comme les épiptiques. Il y a la méchanceté partout dans le monde. Rodéable déjà attaqué le continent, puisque son dernier région. Mais c'était semé de rapaguer, très courte à rabatailler. Les amants de la guerre, ils mordaient qui les planifiaient. Mais lisez le livre du prophète Isaïe. Chapitre 20, à partir de 16 jusqu'à 20, vous trouvez la situation de notre génération du 21e siècle. Mais vous, les habitants du monde, soyez attentifs et repentez-vous, parce que le royaume d'ici est proche et profitez de l'occasion candidat.
si te se me do hapage très courte très bataille les amas de la guerre le monde a été qui planifié. Kabinanga roba iki gifaransa diable ntabwo washobora kugisemura ngo nicyo hambere ntanumbije ndakurura ariko nkurikiye harimo mata y'ibice 24 niba ntibeshye Yesaya nivuze mata oya haro yavuze ko azabaho etarambure madetere nibishitsi n'intambara nibimenyetso byo kugarukwa kwa Yesu iyo ni mata 24 aroba ndagukopeje kuko icyo gifaransa wari utaravuka mais j'attends le français je connais vraiment que tu attends le français même tu peux parler le français robati mais on a dit le français efficace vraiment yampaye munanira moyize aratera intambwe akura agenda asaza ariko numva na Robert arimo agenda yinjiramo yego ntago nazi kuzi igifaransa kingana gutya Robert akizi je sais le français vraiment même l'anglais swahili ngahore ubwo nawe tuza gukora ikiganiro Robert utubwire iby'indi muzi ndashaka kwicara nkiga nkabanda nkiga reka ugutumirwa wacu yabaye umuhanzi yabaye umunyamateka iyi ndirimba aririmbye kubumva igifaransa harimo n'ubusizi harimo poezi reka byivugire anavuge muri makeya abatuvugira faransa iyi ndirimbo yego wo iyi ndirimbo yitwa generation du 21e siècle noneho hari ubwo ni ihimbye mu buryo bw'usize systeme poétique yego en français noneho ubwo rero umva ko niba narabashije kumenya igifaransa kamenya n'uburyo bwo kugihimba kusigamo n'ubwo ko nakigerageza yego oya nacyumvise ko ari harimo terme efficace tabasha gusigura nk'abana n'iki Faransa cyo mu seminari kuko nk'urugero reka nk'urugero rumwe y'iki Faransa cyo mu seminari n'iki cyo mu seminari urugero bavuga le pays de Gararac mu gi Faransa cyo mu seminari bavuga région interlaciste région de Gararac région interlaciste Robert ntago byoroshye kwawe n'umuhanga n'umunyabwenge ndetse hari n'indi titre yuko ari umwarimu yabyivugiye ko yigisha indimi akigisha n'amateka ndetse akigisha no gucuranga ku batabizi ubwo reka tumukore publicity abumbo bashaka kwiga gucuranga gitari ubwo araza gushyiraho nimero abaza kuzibona kuri screen hanyuma bazazi bige kandi nabashaka kwiga ijambo ry'Imana abashaka kwiga eschatology tubibutse ko yigize gukomoza ko ari bitabo yanditse yandika bitabo yasomye bitabo ariko aranandika ubundi munanira moyize habitabo wanditse harimo ibihe nibihe bo ibitabo nanditse hari kivuga butumwa eschatology hari kitwa iherezo gisirageze naryanditse mbihe umuntu inyandiko ngabinkorere yabiko nabihaye nabijyanye muri ADP witwaga mpamye kuri kuri theology departement de theology nafashijwe na Reverend Pasteur Rebero yarankundaga cyane noneho ngera muri departement de theology yarwaga mpamye kuri Nehemia yego arakigenzura aragisenyera arakigenda kigije muri komite witwaga Sezebera aravuga ngo cyatwara amafaranga arakimira niwe nyandiko senda hoteli icyakabiri kitwa ibimenyetso by'ibihe nacyo nagihaye umusirikare umwe wundi leta na colonel witwa Sugira we yambwiye ko inyandiko ataza ahantu ziri ariko we ashaka kuzazibona ubwo nacyo kirahari ariko nticyanditse nacyo cya gatatu kitwa kugaruka kwa Yesu bizu byo ndagifite mu rugo nshobora kuzagiteranya ariko hagataho ngaho nanditse n'ikindi kitwa Racine cy'amateka y'u Rwanda noneho igihe nigaga amashanyarazi nandika n'ikindi kitwa Electrico endagi ndagifite mu rugo nibyo nanditse okay ibyo byose ni bitabo wanditse twicaranye na library abantu badukurikiye kuri ya datugira abantu menshi umuryango mugari wabizera mwivuga butumwa yego urumva nubwo buryo ibyo bitabo ntago bibitse neza Imana igumbuye Roba aho uri kuganisha ndiko humva Roba banje kugusabira umugisha wahantu uri kuganisha hakomereze twumve donc ibyo bitabo ntago bibitse neza ntago bigize neza abakunzi bibitabo kuko burana ibitabo nabyo bigira abakunzi babyo hari umushuti wanjye twa boss kwagira cyano yitwa The Book TV na wenda musuhuje n'ishuti yanjye abakunzi b'ibitabo abantu umva mwadusupportinga tugafasha uyu muvandimwe ibi bitabo tukabikora kuko urumva hari byagiye birabikwa bashobora no kuba barabibonye bakabinyereza nabyo birashoboka ariko Imana ibifite impamvu n'inzira zayo Roba bazadushyigikire tumufashe reka dusabe abakunzi ba Yada TV dore ko ari benshi yego abo ubutumwa TV ntibaraba benshi nibwo tugitangira ariko turabizi ko dufite inshuti z'aba diaspora zitandukanye yego reka tubasabe bafatanyije n'aba Yada TV dusupportinge uyu mubyeyi wacu
Yego. Hanyuma ibitabo byo bizandikwe kuko ni ibitabo by'ubwenge by'ubucurabwenge. Ndetse n'izindirimbo buriya zishobora gutunganywa neza. Yego. Zikaba zajya muri studio. Kera kabaye twazakora igitaramo cya Evangelist Munanira Moise ndetse na Prince Robert. Yego. Abadukurikiye barabyumvisha. Robert ntago ugikunda kujya kuri kamera cyane nk'umuhanzi ariko nimo naguteza abantu. Icyo narabaye mbihagaritse kubera icyo kibazo cy'amafaranga. Pemba bwize no kuri abantu badukurikira. Nibaduha amafaranga. Nibaduha amafaranga. Ngiye gukora ya gatatu. Dukorera Imana. Dupublishing ibitabo. Indirimbo nziza tubakorere konseri. Yego. Hanyuma muyireka twihute donc twinjire noneho wakijijwe ryari. Bo noneho maze gufungurwa icyo gihe kuri service centre d'orance nyuma. Ntago bafunze kuko uburiganya nakoresheje ngo satane bakishije uburiganya no ku gitabo cy'umugende handitse. Noneho naje gutangiza mu rugunga njye mu modoka nta mafaranga mfite ngeze ku 15 nyivamo igenda kwa kuno hoze mbabwiye. Yego. Hanyuma ngeze ndera sanga abantu nakubise nawe kese yarakomeye urubanza rwarakomeye bari barakubuze banjyana muri dizine mfataranti marayo amezi abiri ariko muri ayo mezi abiri ubona umupango w'Imana ntabizi ntangira kwibaza mu mutima ariko ubundi ibintu irimo n'ibiki kuko ndakubita abantu ngo baransuzuguye naza nkasanga Simoni yubatse inzu yateye igipande sekamana ubwo n'abaturanyi bacu bamwe ntabwo bakirika yego bazamutse ntange nkahera mu makofi asubiza amarira ngende gutera makofi wabireka niba nk'umwe akumwe bakanabanza bakansuzugura nk'abantu abantu basuzugura benshi umwaka umwe ndawurangiza murangije yangane aka kantu urakumvishe yego aravuze ati wareka gato nkabona abantu bansuzugura mu yandi magambo nta muntu yageraga umusuzugura baramutinyaga cyane urumva umuntu wari warafashe ibyo gakene byuze kubona abamusuzugurwa bitewe nuko uwo yarariwe yaratinyitse ateye ubwoba yangaga gasuzugura ntawe umusuzugura kandi uwumve burya guhamagara Imana Robert urumva hanavuye avuye muri service de rance nyuma harya wamaze bigiye kinga n'ikimo yi bafunze iminsi ibiri amufunze iminsi ibiri hari n'ahantu udapfa kuva yego aho aziye ahita ajya muri gereza marama amezi abiri yego ngo twatangiye guhamagarwa rero agakiza kavuye mu bikomeye no mu mibabaro reka twicare twiyige kandi twumve yego noneho ebo namaze umwaka umwe noneho Imana ikora igitangaza ishyira hindi ibitatu nge neze ko ndamara umwaka umwe ho njyanka Rwanda noneho umwaka umwe urangiye wa kabiri ukurikiraho wa gatatu wa kane nigiye kwisanga ndi mu giterane kuri tapiruje Nyamirambo cyari kiyowe n'umubwiza w'utumwe mudage mpuzamahanga witwa Reinhard Bonk aho naho ubundi ngiye mu gukizwa kwanjye ntabwo nagiye nkurikira abandi cyangwa se ngo ngiye kureba nk'uko mwaba bigenza nakiri nk'uko Paul yakirirwe agakiza karaje kangurira ntazi ntabwo waracakiwe Imana yamfatiye aho ngaho noneho gutwa nagiye mu giterane ariko mbere yuko njye mu giterane naje kubona ikimenyetso ntazi namwe ukuntu kimeze barambibe nari ndwaye niwe arikizi ndwaye nari ndwaye nuko ngo ntabwo ibyo bitetse naryaga nimo zo cyumweru ntabwo ibyo bitetse n'ibyujumba byokeje gusa bakaranga nkahita njye niruka nka mpunga niba ari amibe sindi iyo ndwaye yari ntabwo uzi icyo wari urwaye ariko icyo gihe nagiye ngezeyo ikiyamfashije Bonke uwamusemuraga mu giswahili munyabarame Bonke avuga mu cyongereza munyabarame agasomura mu giswahili sezo uno pasira kwa mu Kinyarwanda byanyinjemo cyane kuko Bonke bage bivuza mu cyongereza nkaba ndabyumvise ndi kuko ne yari afite za bya microphone bini cyane yabuze power of the Holy Spirit yakuba pa kwa nyamwe kubise noneho munyabara mu gasano mu gitondo ndabyo kandi ndabyumvise no mu Kinyarwanda naho wewe wabyumvira gicure shati bayo wabyumviraga mu butatu yego zangira kamaro cyane noneho ubwo igitangaza cyabaye baravuga ngo dusengera abantu batangiye gusenga noneho Bonke yaratubwiye ati ibyabaye mu byo mubona byakoze nk'umujyo wabaye ku gihe cy'intumwa umwuka wera manuka n'ibyo bigiye kuba hano noneho batangiye gusenga ngiye kumva numva ni nk'umuntu afata imyaka kubura mu bwonko bwanjye na hano hantu hose numva ni nk'uko ubuye mbega abazimu bose bavuyemo umva diamond zirasohotse noneho numva ndashonje kandi ntajyaga nsonza ndibuka ko byageze n'umugoroba njye kugura amandazi kandi bitarashobokaga ubwo niko nakijwe rero ariko bigeje saa kumi hazitangazwa ngo ni bande bakijwe abakirwa babaga amakarita umuntu wampaye ikarita yo muri EP uri munyedini wese yakuraga yishyira n'iyishyira utagitana mpuzamahanga noneho ikintu cyatangaje umwe yampaye ikarita yanditseho EP aho kugira ngo numve ko ari gize presbyterienne numve ko ari gize de pentecote y'u Rwanda urumva ukuntu Imana ikora we none ubwo ngeze mu rugo nza kuyoba nkora ikosa njya gutanga ubuhamya amaporosa ariho umuryango wanjye wasengeraga yego buriya rero byitwa gihagaze hano mu itondo ikintu cyitwa madini abantu turimo kugana muri no minsi nabwo ngo kubanza yuko urusengero rw'Uwiteka ari umutima wawe birimo amen mbere yo kujya mu rusengero mbere yo kujya mu idini ryawe hari ikintu abantu badukurikiye bagomba kujya bamenya kandi benshi bajya muri uru rujijo gukizwa ni kimwe
ariko no kumenya umuhamagaro w'idini cyangwa itorero uhamagariwemo. Cyo nacyo ni ikintu gikomeye. Yego. Buriya nitwaza kiganiraho Roba. Tuzaganira. Imana iguhe umugisha. Yego. Twibutse abadukurikiye ko ndetse dusabe abakurikiye cyane ya Da TV basanzwe ari abakunzi bayo bakadasohoka. Ariko abashyashya tusabe subscribe, sibyo Roba? Tusabe like, share na comment. Sibyo byaba byiza cyane. Hanyuma twatangiye igice cya mbere cy'amateka y'ubuhamya bugoye kuvuka kwe ibyo yanyuzemo, kurwana, gukubita, gufungwa kugira gute. Ubu ntitugiye muri part 2.